Yo ndagaswa ibintu, ubuzima ko nzabushobora koko? Sikari ibyatsi. You think say they wise? Inzara nayo ndagaswa. Ahura n'iki? Yewe. Abaza. Ngo bimeze bite se? Hari ibi nyene. Umunsi bimeze bite se? Izuba nyene. Nusa ahantu tuje. Nusa ahantu tuje. Ni nko kwinjira mu nzu. Yewe none se man, none muri iyi minsi bimeze ute? Umunsi nyine byaranshanze, nuko nyine aho nyine mbona burya aka niko gasima kanjye nyine, uko nyine mbona niho mbona nicaye. Sha, si ukugucanga, ahubwo byaragucanganyikira. None ibi bintu noneho sinzi ukuntu usigaye wica wimera. N'inzara, uruzi ko urwembe ari 100. Si urwembe rw'100 ubundi rwakunanira kurugura. Inshuti wanjye bagiye. Ubundi urabona uyu muntu azabaho. Ariko mwana we ntabwo ubizi sha, wenda iwanyu wenda mwifite n'amafaranga. Mwana we ntabwo ubizi ibyo muri iyi minsi, wowe uri aho ngaho urapfa kuvuga ntabwo ubizi. Urajya kunsebya ngo dufite Bakoze amafaranga. Uzi mane, uzi muri 75, uzi 75, uzi twe tubaye mu buzima bwiza. 75 hari ibirenze. Ndabyibuka nanjye. 75 Mwana ari we byiza. We ntabwo uzi. Mpaka nkwibarize, ahubwo nuko uru nguru rwabaye mayibobo. None se ubu ngubu urambwira ngo yaba atarabaye mayibobo, ibyo byose bikamubaho? Ariko mana, ngiye ngira ngo navumwe no mu rugo. Uzi noneho ebana njyewe nafashe amakuru neza y'uko impamvu mani umuntu atabona n'amafaranga cyangwa abona akazi muri leta. Namenye noneho ko n'ukuntu mani n'icyatumye mani ngiye nanaba mugufi. Buriya we nubwo batangura muremure, mva nkubwire wowe mani, mva nkubwire, isi izakwikaragira mwana, nawe uzamanuka ureshye nk'abandi. Njye si yanyikaragiyeho, noneho nkajya nkumva ni ikintu kiremereye kimwe kira. Ntabwo ubizi sha wowe mwana. Yagiye ku gikapu. Wimbaza mani, wimbaza, nanjye ibi byaranshaze, ariko umva nkubwire mwana, umva nkubwire, isi izakwikaragira aho ubyumva. Ariko mwana, ibintu bye byarahindutse si nka kera. Ahubwo ngende uvuga kera muri za 80, muri za 70. Byabaga ibintu ari uburyohe. Umuntu wagenda ahantu ugasanga na voka zarihanuye. Nta n'umuntu waziryaga. Ubu ngubu voka nangahe? 200 uzayivana. 200 se ahubwo gusa. Ariko kera byari biryoshye, umuntu arya umuseke akeye. Mwabiririye 5 ahubwo ubu ngubu. Ahubwo ukamanza. Ubwo uzi ukuntu byari bimeze? Dore nkwereke uko byari bimeze. Tugiye muri bara, ubwo urwarwa rwa bitoki waruzi? Icyo bita isongo. Rwa bitoki nyine. Ntabwo uzi. Umuntu yamara kuruzi. Se ntabwo nduzi. Akabyina rumba. Rumba urayizi? Rumba. Akabyina rumba. Akabyina rumba. Oya, icara nkubwire, icara nkubaze akantu. Ubundi wagize imyaka 9 utareshya gutya. 9. Imyaka 9. Niyo mpamvu rero bakize. Ase ubu mwana ubu koko noneho y'abantu. None n'ahantu tugira n'ibyago. Ibe nawe sha wambaye akawayiti. Umva n'ahantu tugira n'ibyago muri iki gihe rero. Niyo ruko ari Ukraine n'Urusiya birwana. Niyo ruko abazungu barwana. Umva nagiye kwanekera mu gisirikare baranyanga ngo ni mugufi. Njya kwa kazi muri leta ngo ni mugufi baranyanga. Noneho ku kigo ho nigagaho. Ibana abanyeshuri ntabwo nabakiraga. None gitangaje. Ubwo ko Imana koko yagitureba natwe. Uzi ikintu gitangaje? Igafasha abana bayo. Uzi ikintu gitangaje? Uzajye mu isoko ubu ngubu mwino minsi. Wajya guhaha ibijumbo ngo ibintu ngo byarahenze. Ngo muri Ukraine ngo intambara. Ese n'ibijumbo biva muri Ukraine? Iyo byara soko ngiye nabonye akazi ko muri leta nambaye iki gisabo urakireba. Uzi nawe byaje gucamo. Naba nawe mwana. Tahaguruka turayakoneshya namwe. So kubeshya ubundi mwagiye mwereka kubeshya aho ngaho. Tuhaguruke. Ubu ngubu murabona nje namwe tureshya. Ako mwana. Urabona ndeshya namwe. Ndekura mwana. Ahubwo wewe kugira ngo uvuge n'ingingo ko turushaka ko igihugu cyacu tuzagiteza imbere nk'u Rwanda rwatubyaye, aho ngaho murazana ngo byo kureshya ni ibiki mwana. Ariko mwana kamaze nkwereke mwana. Ibyo kureshya ubu ngubu. Ubu uzamuye akaboko gutyo rero utasoba ngamanura manura urasa nanjye hasi nagusumba rero ntukazana ibintu nk'ibyo ntukazana ibintu hasi nagusumba tugomba kubahana kandi tukubaka urwatubyaye ahubwo tugomba kujya gushaka nzana yo ko uzajya mu gisirikare bakakwemera. Oya tuzanabishakira ahandi mwana mu gisirikare mani ahubwo mwana ngiye kanigene mama umutipe rero ni ugushakisha ubuzima umutipe ashaka kuzana mwana byoroshye ubwo rero munyihenuyeho byanda mwana tujye gushaka amafaranga nasigara cyapa.